Nkomeje kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, kandi nkomeje kubashimira ko dukomeje kubana muri iki kiganiro kuri uru rubuga rwacu, aho tuganirira ibintu byinshi bitandukanye birebana na Bibiliya n'ibyanditsemo, tubasesengura kugira ngo turusheho gusobanukirwa n'ibyo turimo, n'ibyo tubamo, n'ibyo twashyizwemo. Ahari ababa barayobye babe bagira igihe cyo kongera bagatekereza niba bashobora guhindura icyerekezo cyangwa guhindura inzira bari barimo. Tugiye gukomeza rero n'igice cya kabiri kibaza cyangwa se kibaza ngo uri mu yihe nzira? Uri mu yihe nzira? Mu migani igice cya 14:12 handitse ngo hariho inzira itunganiye umuntu, ariko amaherezo birangira ihindutse inzira y'urupfu, cyangwa zirangira bihindutse inzira z'urupfu. Tubonye ko ku isi hari amadini arenga 7,000 yose agendera ku muvuduko usa nkaho uri hejuru cyane, nyamara nubwo tubibona hariya, uriya muntu washushanyije biriya aragaragaza ko inzira ijya muri Gehinomu igendera ku muvuduko, abantu bayirimo bagendera ku muvuduko uri hejuru, ndetse nta muvuduko uri limit cyangwa se nta muvuduko ntarengwa uriho. Umuntu wese agendera ku muvuduko ashaka, ariko cyane cyane umuvuduko wo hejuru cyane. Bigahita bihura n'ibyo Abanyarwanda bavuga nyine bati ntawihuta nk'uwayobye. Muri Yesaya 35:8 muri Bibiliya yera baravuga ngo kandi hazabayo inzira nyabagendwa, iyo nzira izitwa inzira yo kwera, abanduye imitima ntibazayicamo, ahubwo izaba iya ba bandi, abagenzi naho baba ari abaswa ntibazayiyoba. Nshaka kuvuga kuri aba bantu banduye imitima. Amadini yuzuye abantu banduye imitima, amadini yuzuye abantu bigishijwe kubana n'ibyaha. Ni ukuvuga ngo idini ni nk'aho riguha amakaruma, idini ni nk'aho riguha icyo twakwita imiti igabanya ubwandu, igabanya ubukana, ariko ntabwo ikiza. Umuntu ufata imiti yo kurwanya sida cyangwa yo kwirinda imiti ya sida, ntabwo iyo miti imukiza sida, ahubwo igabanya ubwandu. Rero n'abantu bafite agakiza gaturuka mu idini, n'abantu bafite agakiza gaturuka ahandi katari muri Kristo, ni agakiza k'igihe gito, ni agakiza ko kugira ngo gusa umuntu abeho yumva asa nkaho utekanye, ariko mu mutima we n'undi mutima urakomeza ukamubwira yuko azarimbuka kubera yuko wanze kwakira Yesu Kristo, kandi ari we soko y'ubugingo. Tugiye gukomeza rero turebera hamwe amagambo avuga ku by'inzira. Hari ayo masomo twabonye mu gice cya mbere, turakomezerezaho n'igice cya kabiri, buri muntu wese yibaza uruhande arimo, umuvuduko arimo kugenderaho, abo bari kumwe barangana iki, mbese urimo uragendera mu kigare, urimo uragendana n'abantu benshi cyane, urumva udashobora kugenda wenyine, nyamara agakiza ni ak'umuntu ku giti cye, nta gakiza rusange kabaho. Urugendo rugana mu ijuru umuntu arugenda ku giti cye, nta bagenda bakururana nk'uko izo modoka nyine tuzibona muri highway, ko zigenda zishoreranye, ndetse hahandi uramutse unashatse no
no kuvamo uce ku ruhande bitagukundira kubera ko ahantu hose huzuye imodoka. Rero n'uyu munsi wa none hari abanyedini, hari abantu baba mu madini, n'iyo amenya ukuri abura aho aca kubera abamukikije, ntakagira isoni z'icyo abantu bazavuga. Reka dusome muri Yohana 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 igice cya 14 haravuga ngo Yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo. Uzasanga benshi bavuga ngo ni inzira y'ukuri. Oya, ni inzira, ukuri n'ubugingo. Ntabwo ari inzira y'ukuri n'ubugingo. Oya. Ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo rwa data harimo amazu menshi, iyaba atahari mba mbabwiye, kuko ngiye kubategurira ahanyu. Kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu, nzagaruka mbajyane iwanjye, ngo aho ndi namwe muzabeyo. Kandi aho njya inzira murayizi. Yesu avuze ko mu rugo kwa data hari amazu menshi. Ntabwo inzu wazabamo mu ijuru, ntabwo ukeneye yuko ubanza kwitangaho imiganda, ntabwo ukeneye ko ubanza kugira ibyo ukorera ijuru kugira ngo izabe ari inzu yawe. Za nyigisho zigisha abantu gukora kandi bakabyitirira Imana, mu by'ukuri bakabyita umurimo w'Imana, baba barimo kuyobya abantu kandi abenshi bamaze kuyoba. Rero Yesu ku murongo wa 4 aravuga ngo kandi aho njya inzira murayizi. Toma aramubwira ati, databuja, aho ujya inzira twayibwirwa n'iki? Yesu aramubwira ati, ni jye nzira, ukuri n'ubugingo. Ntawe ujya kwa data ntamujyanye. Yaba mwaramenye muba mwaramenye data, uhereye none muramuzi kandi mwamurebye. Filipo aramubwira ati, databuja, twereke data wa twese biraba bihagije. Yesu aramubaza ati, nabanye namwe iminsi ingana ityo kandi ntiwari wamenya Filipo? Umbonye aba abonye data. Ni iki gitumye uvuga uti twereke data wa twese? Okay. Yesu nyine yavuze ko ari we nzira, ukuri n'ubugingo. Ibindi byose rero bababwira iby'ubugingo, ngo imibiri, ngo niho iby'ubugingo bitura. Ntabwo Kristo atuye mu mibiri yacu, ntabwo Kristo atuye muri ino mibiri ipfa y'inyantege nkeya. Kristo atura mu muntu w'imbere, ariko nanone ntuvuge ngo ni imbere mu mubiri. Mu mubiri nyine Bibiliya iravuga ngo ubibira mu mubiri azasarura kubora. Inshuro nyinshi uzasanga nyine amadini yigisha ibintu by'umubiri, yigishe ibyo abantu bagomba kureka n'ibyo batagomba kureka, ibyo bagomba kunywa, ibyo bagomba kurya, ibyo bagomba kwambara. Bibwira yuko ngo barimo gukiranuka, bibwira ko ngo barimo gukora gushaka kw'Imana, ariko gushaka kw'Imana ni uko abantu bizera, ntabwo ari uko abantu bagira imirimo bakorera Imana. Iyo dusomye mu Baroma igice cya 10 umurongo wa 3, Baroma igice cya 10 umurongo wa 3 bavuga iki? Baroma igice cya 10 umurongo wa 3. Cya 10 umurongo wa 3 uravuga ngo, okay, duhere ku murongo wa mbere.
bene data, ibyo umutima wanjye wifuza n'ibyo nsabira Abisirayeli ku Mana ni ukugira ngo bakizwe. Ndabahamya yuko bafite ishyaka ry'Imana ariko ritava mu bwenge. Abisirayeli bari bafite ishyaka ry'Imana ariko ritava mu bwenge. Niko kwa kundi ujya kubona ukabona ba Pawulo nyine akitwa Sawuli yicaga abagize itorero, yarenganyaga abagize itorero kandi azi yuko koko arimo gukorera Imana. Nyamara ikintu gitangaje nk'uko Pawulo yabigenzaga, Bibiliya iravuga ngo n'ubundi bazica abantu kugeza hahandi bazaza bica abantu kandi bo bibwire ko barimo gukora neza, barimo gukorera Imana. Abanyedini buriya banze Yesu, abanyedini bakomeza gutera umugongo Yesu, abanyedini bakomeza gutoteza abantu bavuga Kristo mu buryo butandukanye n'ubw'idini rimuvugamo, bazi yuko bafite ishyaka ry'Imana. Ariko Pawulo hano ku murongo wa kabiri nyine aravuga ati bafite ishyaka ry'Imana ariko ni ishyaka ritava mu bwenge. Ishyaka ritava mu bwenge. Ku murongo wa gatatu, kuko ubwo batari bazi bumve iryo shyaka ritava mu bwenge icyo ritera, bumve uyu muvuduko wa muvuduko uri hejuru bagenderaho, wa muvuduko uri no speed limit, uri no limit, amadini agenderaho, abantu basenga bagenderaho, abantu bahanura, abahanuzi b'uyu munsi wa none, abigisha n'iki, uriya muvuduko bagenderaho nyine wumva icyo batera. Bafite ishyaka ariko ni ishyaka ritava mu bwenge, kuko noruma niba umuntu avuga yuko yakize ibyaha, yakijijwe, yakagombye kuba yakijijwe ibyaha, ntabwo yakagombye kuba akikora ibyaha, akibyihana, akiri mu mirimo mibi, akihana imirimo ipfuye kandi amaze igihe mu cyo yita itorero. Mu by'ukuri biriya bintu ni ikigaragaza yuko ari ukubeshya, baba bazi neza mu mutima yuko batigeze bakira Yesu Kristo ukiza ibyaha. Rero ahangaha ku murongo wa kabiri aravuga ngo ndabahamya yuko bafite ishyaka ry'Imana ariko ritava mu bwenge, kuko ubwo batari bazi gukiranuka kw'Imana uko ariko, bagerageje kwihangira gukiranuka kwabo ubwabo, bituma basuzugura gukiranuka kw'Imana. Ni ukuvuga ngo kimwe mu bintu byabateye kuyoba, kimwe mu bintu bitera abantu kuyoba, ni ukugira ishyaka ry'Imana ariko ritava mu bwenge. Ugasanga umuntu imirimo yo mu isi yarayiretse, imirimo yo mu isi yayishyize ku ruhande, barimo arakorera Imana, afite ishyaka pe, ariko ugasanga mu mutima we nta byiringiro by'ubugingo buhoraho, n'ubundi agahora afite ubwoba bwo kuzarimbuka. Yaryama, yasinzira akarota Satani nka kwa kundi birirwa bamushushanya, yasinzira akarota Yesu nka kwa kundi bamushushanya, cyangwa abamarayika cyangwa ijuru, hanyuma akibaza yuko ngo yabonekewe, ariko cyangwa ngo yagenderewe. Ariko biriya nyine ni inzozi. Uzarebe aberekwa bose berekwa Yesu umeze nka wa wundi wo mu bishushanyo, wa wundi wo muri za filime bose, ndetse bakagaragaza abamarayika, bakagaragaza Imana bitewe n'uko bayishushanya, bitewe n'uko bayishushanyije. Nyamara itegeko ryabwiraga Abisiraheli kutiremera igishushanyo kibajwe, n'igisa n'ishusho yose yo hejuru mu ijuru cyangwa ku isi munsi y'ubutaka, cyangwa ku isi cyangwa mu mazi yo munsi y'ubutaka. Ni ukuvuga ngo amadini nk'uko twabibonye, buri dini ryose rifite Imana ryaremye, buri dini ryose rifite inzira rigendamo, nk'uko izi modoka zirimo kugenda muri highway, ko ukubona buri modoka yose iri mu mwanya wayo, itagenda ikora hirya no hino. Ni ukuvuga ngo niba ari 30 ni 30, ntabwo imodoka yava ku murongo wa gatatu ngo ize ku murongo wa mbere uko yiboneye, ntabwo yava ku murongo wa kabiri ngo ujye ku murongo wa gatatu uko yiboneye. Ni ukuvuga ngo ziba zigomba kugenda kandi ziba zinagenda zihuta, nta n'uwo mwanya wo kujya guhindura uruhande ngo ijye mu rundi ruhande yenda, kuko ziba zihuta cyane. Rero
eh, Pawulo hano aragaragaza yuko mu by'ukuri eh, aragaragaza yuko igihe batamenye, iyo utazi gukiranuka kw'Imana uko ariko uhimba ukwawe. Igihe abanyedini batigeze bashaka kumenya eh, gukiranuka kw'Imana uko ariko bahimbye ukwabo. Mu yandi magambo, kuva idini ridashaka kumenya cyangwa se kwakira gukiranuka kw'Imana, bahimbye ukwabo. Uzasanga buri dini rifite gukiranuka kwaryo nyine, bamwe bafite imirimo myiza, abandi bafite ibikorwa byiza nyine bakora mu isi, byiza byo gufasha, byo kwitanga, bubaka insengero, bubakira Imana, ndetse ko Imana umurimo itubakirwa, bubakira ibigirwamana, ndetse aho badafite amafaranga bakodeshereza Imana, ndetse aho badafite ayo gukodesha bajye gusengera Imana mu byumba byabo, bayifate bayijyane mu byumba byabo, ndetse aho badafite n'ibyo byumba bayijyane bayishyire, barebe ahantu bayishyira mu gihuru, bahite mu butayu, bajye bahahora, hajye hagira n'abantu bahahora, ahubwo batahava buri gihe, bahora bayishengereye. Imana ariko iri mu gihuru, ya yindi umaze gusubizwa wese atongera gusubirayo, ikaba ari ya Mana nyine batura ibibazo, ni ya Mana yagowe, ni ya Mana birirwa babwira ibibazo gusa, ni ya Mana isengwa. Ndavuga iyo mu butayu, ndavuga iyo mu misozi aho ngaho mu bihuru, mu myobo n'ahandi, ni ya Mana isengwa n'abantu b'abanyabibazo gusa. Rero gukiranuka kw'Imana kwarabonetse kandi ntabwo tugutegereje, kandi nta nubwo kuzurira mu byo dukora. Gukiranuka kw'Imana ni Kristo. Tubibona muri Yeremiya 23, Yeremiya 23, Yeremiya 23, Yeremiya 23 ku murongo wa gatandatu aravuga ngo mu gihe cye Yuda azakizwa kandi Isiraheli azibera amahoro. Ano magambo amahoro no gukizwa mu giceho akarongo, ni mu gihe cya ndetse, ni mu gihe cya Kristo niwe wari urimo kuvuga. Ni mu gihe cya Kristo, cyangwa uwo Yeremiya yita shami. Ni ukuvuga ngo agaragaza ko Isiraheli izakizwa, ndetse bazakizwa, ndetse bakajya gute, bakabaho bakibera amahoro. Babandi rero birirwa bigisha iby'intambara ni abatarigeze bakira Yesu. Babandi birirwa bigisha iby'intambara ni abadakijijwe, niba ari n'abakijijwe ni babandi bakijijwe nyine agakiza ka kandi gaciriritse ko mu idini, ka kandi kahimbwe n'abantu, katari akakorewe mu ijuru, katari akaturutse mu ijuru. Rero baravuga bati mu gihe cye Yuda azakizwa kandi Isiraheli azibera amahoro. Iri ni ryo zina rya shami rizitwa Uwiteka gukiranuka kwacu. Yesu Kristo niwe gukiranuka kwacu, niwe gukiranuka duhagarara imbere y'Imana tudatsinzwe n'urubanza. Abari mu mategeko twabibonye mu gice cya mbere ko bose abiringira amategeko, abishingikiriza ku mategeko, bose batsindwa n'urubanza mu maso y'Imana. Abagikiranuka kubera gukiranuka kwazanywe n'amadini, nabo batsindwa n'urubanza mu maso y'Imana. Kubera iki? Ndetse babahindukira antikirisitu, kuko Bibiliya yavuze mu Baroma, aho twavuye gusoma umwanya, iravuze ngo igihe batari bazi gukiranuka kw'Imana, kandi gukiranuka kw'Imana turakubonye aha ngaha, ntabwo ari ukutanywa inzoga, ntabwo ari ukutarya ibi, ntabwo ari ukutambara ibi, ntabwo ari ukutarongora, ntabwo ari gukora bya bindi byose amadini yirirwa avuga ko ari ibyaha. Buriya ni ibyaha bihimbiye, ahubwo gukiranuka kw'Imana ni Yesu. Azitwa Uwiteka gukiranuka kwacu. Rero
abamwizeye n'ubundi abari mu ruhande rwa Kristo yabahindukiye amahoro, yabahindukiye yarabakijije. Gukira ni ugukira ibyaha, ntabwo ari ugukira mu buryo bwo gukira ubukene cyangwa amavunja cyangwa ibindi. Oya, ni ugukira ibyaha, ntabwo ari ugukira bya bibazo byose byo mu isi. Biriya byo bihoraho iteka. Yesu yigeze kubwira Isikariyoti, aramubwira ati abakene muri kumwe iteka. Rero n'ubundi biriya birirwa baririmba ko bakiza ziriya nyatsi n'ibindi byose n'imyaku, ntaho byenda kujya. Birakomeza bikaba mu isi, n'ubundi abanyabyaha bagakomeza bakabura amahoro, kubera yuko niko Bibiliya iravuga ngo nta mahoro y'umunyabyaha, niko Uwiteka avuga. Turebe muri Yesaya 59 umurongo wa 8, turebe icyo havuga. Yesaya 59 umurongo Yesaya 59 umurongo wa 8. Yesaya 59 umurongo wa 8 uravuga ngo, duhere ku murongo wa 4. Dushaka duhere hejuru. 59 aravuga ngo, dore ukuboko k'Uwiteka ntikwaheze ngo ananirwe gukiza, n'ugutwi kwe ntikwapfuye ngo ananirwe kumva. Ko abantu basenga amasengesho y'urudaca, amasengesho bahoramo, umuntu akamara icyumweru, akamara ukwezi, akamara imyaka asenga amasengesho amwe. Biriya ni ukugaragaza yuko Imana hari ibyayinaniye cyangwa se hari ibyo idashoboye. Dore ukuboko k'Uwiteka ntikwaheze ngo ananirwe gukiza, n'ugutwi kwe ntikwapfuye ngo ananirwe kumva. Ahubwo gukiranirwa kwanyu niko kwabatandukanije n'Imana yanyu, n'ibyaha byanyu nibyo biyitera kubima amaso ikanga no kumva. Erega amaboko yanyu yahindanijwe n'amaraso, intoki zanyu zandujwe no gukiranirwa, akanwa kanyu kavuga ibinyoma, n'ururimi rwanyu ruvuga ibibi by'ibihwehwe. Ntawurengera gukiranuka, kandi ntawuburana iby'ukuri, ahubwo biringira ibitagira umumaro. Urumva, biringira ibitagira umumaro. Uzasanga abantu biringiye amadini yabo, biringiye kwizera kwabo, biyiringiye bo ubwabo, bumva ko ngo kameme uko bakora, uko ngo babanye n'Imana, uko basenga cyane, usange bizeye yuko batazarimbuka. Ariko utizeye Yesu Kristo, utishingikirije kuri Yesu Kristo, akagira ibindi bintu yishingikirizaho, azarimbuka. Ngo bishingikiriza rero ku bitagira umumaro, bakavuga ibinyoma, basama inda zigomwa, bakabyara gukiranirwa. Baturaga amagi y'impiri, bakaboha urutagangurirwa, uriye amagi yabo arapfa. Urumva, ba bandi bakizwa agakiza ko mu idini, urumva ba bandi bagenda bakabyarwa na ba kanaka bo mu madini, ugasanga nyine ufite uwo wita dadi ngo wo mu mwuka, wa wundi ngo berere imbuto, ugasanga ufite ngo abantu ngo bakwereye imbuto, ugasanga imbuto za ba kanaka nizo ugenderaho. Nyamara Yesu Kristo niwe gukiranuka kwacu. Ntabwo dukwiriye gushaka gukiranuka nk'ukwa kanaka, pasiteri kanaka, apotere kanaka, umuhanuzi kanaka. Oya rwose, ntidukeneye kuba abatagatifu n'umutagatifu kanaka. Oya rwose, kuko hano baravuze ngo abariye amagi yabo barapfa. Amagi y'impiri, uriye amagi yabo arapfa. Ni ukuvuga ngo ugendeye ku mirimo yabo birangira arimbutse. Yesu yaravuze, aravuga ngo, avuga iby'abanyedini, aravuga ngo muzengurutswa mu bibaya no mu misozi no gushaka umuntu umwe mwahindura akahinduka umunyedini wanyu. Ngo ariko iyo aje agahinduka umunyedini, ngo ahinduka
ahinduka inkuge ebyiri umwana w'igihenomu. Rero ni uko nguko n'ubundi abantu bagendera mu butware cyangwa se mu gukiranuka kw'amadini cyangwa se gushaka kwigana ba kanaka, gushaka kugenda nka ba kanaka, kugendera ku mirimo ya ba kanaka, kwera imbuto nk'iza ba kanaka, gutungwa n'amasengesho ya ba kanaka n'ibintu nk'ibyo ngibyo bituruka ku bantu bagenzi babo, n'ubundi baba barimbutse kuko icyo bita nyine gupfa hano, sibyo? Wamena igi hagahubukamo inshira, sibyo? Intagangurwa zabo zizaba imyambaro kandi ntibabasha kwiyorosa imirimo yabo. Ibyo bakora ni ibyo gukiranirwa, bakoresha intoki zabo imirimo y'urugomo. Ibirenge byabo byirukira gukora ibibi kandi bihutira kuvusha amaraso y'abatacumuye, bibwira ibyo gukiranirwa. Aho bajya hose ni ugusenya no kurimbura. Mbese abanyamadini barubaka cyangwa nabo ubwabo barisenya, barasenyana hagati yabo, ntabwo buzuzanya, ngo ni ugusenya no kurimbura aho bajya hose. Umurongo wa 8, inzira y'amahoro, wumva amagambo rero, inzira y'amahoro ntibayizi. Ni ikimenyetso gikomeye. Kutagira amahoro mu mutima ni ikimenyetso gikomeye kikwereka uruhande uhagazemo, ni ikimenyetso gikomeye kikwereka umuhanda urimo kugendamo. Ese mu by'ukuri umuntu ugendera ku muvuduko w'140 ndetse gusubiza hejuru, umuntu urimo kugenda yerekeza igihenomu, aho barimo kuvuga ngo no speed limit, ngo nta muvuduko ntarengwa uhari, urigenda ku muvuduko wose ubonye, aho hantu ubundi ntabwo hateye impungenge. Nta muntu wagira amahoro muri ya mbutiyaje, nta muntu wagirira amahoro muri kariya kavuyo kameze kuriya. Urabona ko uyu nguyu uri hasi, uyu nguyu twagereranya n'itorero. Itorero riri mu muhanda umwe utarimo ibicecete, ni umuhanda umwe woroheje kandi ni Kristo. Yesu Kristo aza mu isi yaravuze ngo mwese arushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Uyu muntu uri hano muri uno muhanda wo hasi ugendera ku muvuduko upimye, ndetse ugera aho ngaho akanagabanya rwose ku buryo bugaragara, sibyo? Urabona ko hari aho agera akagera kuri 30, yenda akajya aho agera kuri 40, ariko ubundi umuvuduko wo hejuru cyane ni 60. Uyu muntu rero byamworohera aramutse agize n'icyo bahura, yaba yamaze kukibona. Ashobora no ntabwo yapfa kugwa, sibyo? Ashobora no gukata rwose agasubira inyuma. Birashoboka ko ashobora no gushyira ku ruhande nta kibazo afite. Ariko se umuntu uri muri aka kavuyo aha ngaha, umuntu urimo hano, wambwira uyu muntu koko adahangayitse? Urabona adahangayitse? Ntabwo areba imbere, ntabwo areba inyuma, ntabwo areba ku ruhande. Ni ukuvuga ngo iyo agezeyo nyine ni amahirwe. Ni ba bandi uzagera gutyo ugasanga nyine baravuga ko kujya mu ijuru cyangwa kuzajya mu ijuru ari amahirwe. Ntabwo kujya mu ijuru ari amahirwe. Tuzajya mu ijuru kubera ko Kristo ariwe utujyanyeyo. Yabyivugira aravuga ati nijye nzira, ntawe ujya kwa data ntamujyanye. Rero niba uri kumwe na Kristo, niba uri muri Kristo, umenye yuko mu ijuru ari iwawe, ari iwanyu. Kristo ariwe uzakugezayo. Ariko Kristo agezeyo abameze bate? Abo yishimira. Rero Yesaya nyine ahangaha ku murongo wa 8 aravuga ngo inzira y'amahoro ntibayizi, kandi mu migendere yabo ntibagira imanza zitabera. Biremeye inzira zigoramye, uzigendamo wese ntazi amahoro. Sibyo? Niba ubuze amahoro, ukwiriye kumenya yuko uri mu nzira zaremwe n'abantu. Niba ubuze amahoro, niba uhora usengera kugira amahoro mu mutima, niba umutima wawe uhora uguhagazemo, niba iyo bavuze ko Yesu Kristo agiye kugaruka wumva ufite ubwoba, wumva ufite uzarimbuka, niba iyo bavuze yuko imperuka iri hafi, uri muri ba bandi bavuga ngo umusenge cyane, ugasenga amasengesho y'urudaca, ugatangira ugasenga amasengesho y'ubwoba, ugatangira ukiyiriza,
ugatangira ukagira ibyo ureka, ugatangira ukagira gute. Ndakubwiza ukuri yuko uri mu nzira nyine idafite amahoro, uri mu nzira udashobora kuboneramo amahoro, uri mu nzira y'irimbukiro. Niba ugifite ibintu umutima wawe ugushinja, niba ugifite mu mutima wawe wumva utaramaze kwakira imbabazi z'Imana, kuko Imana yababariye abantu bose, yatubabariye twese muri Kristo Yesu, yiyunze natwe twese, ntihaba ikigira umuntu n'umwe ibaraho ibicumuro cyangwa se ibyaha. Ni ukuvuga ngo umuntu uzarimbuka ntabwo azaba arimbuwe n'ibyaha, umuntu uzarimbuka azarimburwa n'uko yanze kwizera Yesu Kristo, azaba arimbuwe n'uko yanze kwemera ko Kristo ari we umujyana mu bwami bw'Imana, ahubwo agaca mu nzira zaremwe n'abantu, agaca muri za nzira nyine zimubwira ngo reka inzoga uzajya mu ijuru, reka itabi uzajya mu ijuru, ujye usenga gutyo uzajya mu ijuru, ujye wiyiriza uzajya mu ijuru, ujye utanga kimwe mu icumi uzajya mu ijuru, ujye utanga amaturo uzajya mu ijuru. Ugasanga umuntu nyine ni kondisiyo gusa ahabwa n'idini, idini nyine rimufitemo inyungu, rifite ibyo rigamije, ugasanga barirwa babeshya abantu yuko imirimo bakora ngo izatuma bajya mu ijuru cyangwa se babona ubugingo. Ariko Yesaya nyine aravuga ati inzira y'amahoro ntayo bagira, nta nubwo bayizi, iba kure yabo. Sibyo? Iba kure yabo. Inzira y'amahoro iba yizi. Kandi inzira y'amahoro ni nde? Ni Kristo. Niwe mahoro yacu. Inzira y'amahoro ni Kristo, niwe mahoro yacu. Ngo biremeye inzira zigoramye, uzigendamo wese ntazi amahoro. Buri muntu wese, waba wayinjiyemo uyu munsi, waba wimazemo igihe, umuntu wese uri mu nzira yashyizweho n'abantu, ibihimbano by'abantu, uwo muntu nta mahoro ashobora kugira. Ni ikimenyetso simusiga rwose kiri ku bantu, babandi bavuga ko ngo ikimenyetso cy'Imana ari isabato nk'umunsi, babandi bavuga ko Imana ikimenyetso kimwe muri nka bitatu, hari amahoro atemba nk'uruzi ku bantu bamaze kwakira Kristo, ni babandi nyine bagenda hano batagenda bakubana, bagenda nyine muri Kristo, umuntu wese akagenda yisanzuye nta muntu usunika undi. Sibyo? Ni hahandi ureba imbere ukareba ku mpande ukareba inyuma ukamenya ngo ndava he ndajya he. Sibyo? Yesu we rwose ni na confidence nyinshi yabwiye intumwa ze ati aho njya murahazi. Arangije aravuga ati nijye nzira. Urumva ko nta cyari kigoranye. Noneho rero hari amahoro, hari umwuka wera, hari ubugingo. Ibyo bintu bitatu biri mu mutima cyangwa se umuntu wakijijwe na Yesu aba atakibishidikanyaho na gatoya. Nta gushidikanya na gatoya aba agifite, azi neza yuko ayoborwa n'umwuka wera, azi yuko umwuka wera ari we umusobanurira byose, ari we umwigisha byose, ari we umushoboza byose, ari we ukorera muri we. Ibyo ngibyo arabizi, azi yuko afite ubugingo buhoraho, ntabwo agibishidikanya, arabizi ko afite ubugingo buhoraho atakoreye, ahubwo Kristo yamuhaye ku buntu. Icya gatatu rero ni ayo mahoro atemba nk'uruzi. Amahoro atazanwa n'uko bizinesi zimeze neza, amahoro atazanwa n'uko mu rugo bimeze neza, amahoro atazanwa n'iby'isi, amahoro atazanwa n'uko umuntu ari muzima atarwaye. Ni ya mahoro ahoraho, ni ya mahoro n'umukene udafite ibyo kurya ajya kuryama agasinzira kubera ko afite amahoro mu mutima, mu gihe umukire yabuze amahoro, yabuze ibitotsi kandi afite byose byo mu isi. Rero idini cyangwa se abita abakozi b'Imana, abahanuzi, Yesu yakunze, mujya mwibaza impamvu Yesu yakunze kugaruka kuri iri jambo kwirinda abigisha b'ibinyoma, kwirinda abahanuzi b'ibinyoma. Ibyo bintu yakunze abisubiramo inshuro nyinshi. Nta namwe uzabona Yesu abwira abantu kwirinda ibyo kurya, kwirinda abagore, kwirinda bya bindi byose biri mu mategeko ya Mose. Nta na hamwe. Ntaho Yesu yigeze avuga kwirinda nka bya bindi biri mu mategeko ya Mose. Iyo birivuze ngo umuntu niyirinde, abari mu nzira ya Kristo cyangwa se ababyawe bwa kabiri baririnda, ntabwo ari ukwirinda ibyo kurya no kunywa, ni ukwirinda ibyo bintu bibiri Yesu yakunze gusubiramo, kwirinda uburyarya bw'abantu ndetse n'abafarisayo.
kwirinda umusemburo w'abafarisayo, kwirinda inyigisho z'abanyedini, kwirinda kugendera mu byo amadini yigisha abantu, kwirinda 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 abiyitira izina rya Kristo kandi bagikora ibyaha. Umuntu wese ukora ibyaha ni uwa Satani. Nta mpamvu y'uko abantu bafite ubuhamya bumeze kwa kundi muzi byo bakagombye kuba barimo kujya mu ijuru. Bibiliya iravuga ngo uvuga izina ry'Uwiteka wese ava mu bidatunganye. Umuntu rero ujya ikuzimu, umuntu ugihanura ibinyoma, abantu bakivangirwa nabo ubwabo bakabyivugira ko ngo kanaka yaravangiwe, bagatangira bakakubwira bati kanaka buriya ni umuntu w'Imana ariko kanaka si umuntu donc buriya iyo nzira irimo agatogo, iyo nzira irimo abantu babiri badahuza, umwe uvangirwa undi utavangiwe, bose burya baba bavangiwe. Mu nzira ya Kristo umuntu agendamo kandi akagendamo ari free, nta kintu na kimwe kimuvuna, kubera yuko Kristo yadukijije byose kandi Kristo ibintu byose yabigize sawa. Kandi ni kuri buri muntu wese, iyo ubyizeye nawe ubyizeye, nubwo waba ukiri mu idini, nawe ubyizeye, Yesu Kristo yagukura muri iyo nzira ya gihogera, yagukura muri iyo nzira y'irimbukiro, akakuzana mu nzira ye. Yesaya rero nyine icyenda yaravuze ngo nicyo gituma imanza zitabera zituba kure, no gukiranuka ntikutugeraho. Dutegereze umucyo tukabona umwijima, twiringire itangaza tukagenda mu rwijiji. Ese ku murongo wa 10 aravuga ati dukabakaba ku nzu nk'impumyi, ni ukuri turakabakaba nk'abatagira amaso, ku manywa y'ihangu dusitara nko mu kabwibwi, mu banyambaraga tumeze nk'intumbi. Nyambaraga ni bande? Ni abakijijwe, ni abamaze kwakira ubutumwa bwiza, kuko Pawulo yaravuze ngo ubutumwa bwiza ntabwo bumutera isoni, kuko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa. Rero abatarakijijwe nuko bakiriye ubutumwa bwiza bakaba barakiriye inyigisho z'idini, ni ukuvuga ngo ni abo ngabo nyine bahora basitara ngo nk'abari mu kabwibwi, nk'abari mu ijoro. Ubundi mu by'ukuri abasitara, abagwa, ni abantu nyine bakiri mu mwijima. Muri Kristo, ubwo Kristo ari we mucyo wacu, ntabwo ushobora kugwa, ibintu byose biri clear, ibintu byose biri ku murongo, ndetse umwuka wera utuyobora ntabwo yakwemera ko sibyo. Twihute turebe mu ba twasomye, turebe, reka dusoreze mu rwa kabiri rwa Petero igice cya kabiri, rwa kabiri rwa Petero, yego, rwa kabiri rwa Petero igice cya kabiri, rwa kabiri rwa Petero igice cya kabiri baravuga iki? Igice cya kabiri baravuga ngo ibyerekeye abigisha b'ibinyoma, ariko uko tugenda turimo kuganira nyine ukomeze wibaze mu mutima wawe, hamwe n'ano masomo turimo gusoma, hamwe n'ibishushanyo, urebe ngo uri mu wuhe muhanda? Uri muri Kristo Yesu cyangwa uri mu nzira ya gihogera? Urimo urajya mu ijuru? Ntabwo aho urimo kwibeshya ko urimo kujya mu ijuru nyamara waramaze kuyoba. Ntawihuta nk'uwayobye. Nyamara byaba byiza ko ugenda gakeya, ukabanza ukagenzura ibyo urimo ibyo ari byo, apana kugenda, kuko hari n'ukuntu idini rigufata ntishake ko utekereza, ntishake ko ureba, rikakugira busy, ugasanga baguhaye imirimo ishyano ryose, urava muri korali ujya kubwiriza, ujya gufasha, ugasanga nyine umuntu ntabwo afite umwanya wo kugira gute, wo kwitekerezaho, wo gutekereza ibyo arimo, wo kugira gute, kujya nta n'umwanya wo ufite wo gukritika. Niwibeshya ukatangira kuvuga
ibitagenda mu idini ryanyu barakwirukana, baratangira bavuge ko wayobye, baratangira kuvuga ko ubwo ngubwo satani yakwinjiriye, ariko ubundi noroma ntabwo twakagombye kugenda nk'inka, ntabwo turi inka, kandi nyine abari muri Kristo Yesu ntabwo turi inka, sibyo? Ariko abandi uzasanga nyine bafite abashumba, abashumba. Umunyabyaha mugenzi wawe aguhindukira umushumba ati intama yafata inkoni ikaragira izindi, ibyo bibaho? Mukora amafuta amwe, umuntu mukora amafuta amwe nta kuntu ashobora kuba referanse, kuko muri ntuza mu buziranenge aho batanga amacertificate ibyo bita calibration, ni ukuvuga ngo ntabwo ushobora gufata imashini cyangwa se equipment ujye kuyikalibrating akoresheje indi bimeze kimwe neza neza binakora neza biri kuri standards oya, bisaba ko haba iyo twita transparency, sibyo? Ni ukuvuga ngo ni ya mashini ifite high capacity iri at high standard, niyo ikalibrating iri munsi yayo, niko binagenda rero. Ni ukuvuga ngo biratangaje gusanga umunyabyaha wirirwa, ndetse iyo agiye kubwiriza uzagira gutyo usange umudiyakoni arimo afashe mikoro arimo gusengera pasiteri, arimo kuvuga ati Mana rwose mukoze ikara ryaka ku muriro ku munwa, akira ibyaha, agire gute, ni umuntu ubuntu, ni ibiki ni ibiki ni ibiki, usange rwose nyine ari pasiteri n'abayobora bose ni kimwe, bose ni abanyabyaha. Nujya kumva wumve isitori cyangwa se inkuru zivuga ko ba pasiteri basigaye baryamana n'abakirisitu babo, nujya kumva wumve inkuru zivuga yuko abakirisitu barimo kwinubira yuko ba pasiteri babo baka amaturo, baka icumi mu icumi, amafaranga babaka bajya kwikoreshereza mu byabo, bajya kwigurira imodoka, bajya kwigurira amasambu, bajya kwigurira amazu muri Amerika na he hose, nyamara abakirisitu babo banakennye mu buryo bw'umubiri, birirwa bababwira ko babasengera gusa. Usanga umuntu yagiye kugura inzu mu mujyi wa Kigali, yagiye kugura ikibanza cya miliyoni 30 mu mujyi wa Kigali, cyangwa cya miliyoni 20 mu mujyi wa Musanze n'ahandi, hanyuma abakirisitu be usange rwose nta n'ikibazo bimuteye, ni abakene nyine, icyo ababwira gusa ni ukubabwira ko Imana ishobora byose azaza abasengera, n'uwo mwanya wo kubasengera ntawabona, kuko iyo atari imbere yabo arimo kubabeshya nyine, arimo kubakama, arimo kugira ibyo abakuramo, kuko umuntu awuragiriza adakama. Iyo wemeye ko uragiwe, iyo wemeye ko uriya ari umushumba tayari, ubwo ngubwo hama hamwe akame nyine, uzaza uvunika umutungi, uzaza uvunika aba ari ubaho neza. Kandi koko uyu munsi wa none abayoboye amacaci babayeho neza kurenza abo bayobora, kandi abo bayobora nibo birahinduka, aho kugira ngo Yesu Kristo aravuga ati yewe intama zanjye nziragira mu rwuri rwiza. Ikintu gitangaje rero, abandi ntabwo baragira intama zabo mu rwuri rwiza, ntabwo ari bo bazuhira, ahubwo bo barahindukira bagakama izo baragiye. Kandi ni mu madini yose nta dini na rimwe ridakama abo riragiye, nta dini na rimwe ritabeshejweho n'amafaranga ndetse n'ibituruka mu mitsi n'imiruho y'abo bareberera, y'ababayobotse nyine. Ariko uwishe ntaririrwa, uwishe ntaririrwa. Rero mu rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya 2 aravuga ngo ibyerekeye abigisha b'ibinyoma, ariko nk'uko hariho abahanuzi b'ibinyoma badutse mu bwoko bw'Abayisiraheli, niko no muri mwe hazabaho abigisha b'inyoma, bazazana rwihishwa inyigisho zirema ibice. Mbese ibice mu madini birimo? Nta dini na rimwe uyu munsi wa none ritamaze kwiremamo ibice, ritamaze kuzamo ibintu bibaremamo ibice, ndetse ntabwo byenda guhagarara kugira ngo abantu bakomeze, umunyabwenge abirebe abimenye, kuko byo ibice bituruka kwa Satani. Ibice nubwo bakwiremamo ibice, bamwe bakavuga bati tugiye gusenga, abandi bati tugiye gusenga, ibice bituruka kwa Satani, amacakubiri aturuka kwa Satani, ngo baziremamo ibice zitera kurimbuka.
inyigisho zitera kurimbuka, ndetse bazihakana na shebuja wabacunguye, bizanire kurimbuka gutebutse. Iyo umuntu atinyutse kuvuga yuko akizwa n'imirimo ye, iyo umuntu atinyutse kuvuga gushyira imbere gukiranuka kwe na za nyigisho zose z'idini na bya bindi byose byo kuvuga ngo ntabwo ndya, ntabwo nambara, ntabwo ngira gutya, akabigaragaza nk'ikintu cy'igitangaza mu maso y'Imana, aba yizaniye kurimbuka kuko aba yihakanye Kristo ari we bise shebuja. Ingeso zabo z'isoni nke benshi bazazikurikiza. Niko byamaze no kugenda rwose. Ingeso zabo z'isoni nke benshi bazazikurikiza. Amadini agenda yaguka. Nyamara itorero rya Kristo batukishe inzira y'ukuri. Inzira y'ukuri ni Kristo. Niwe gukiranuka kwacu. Izindi zose ni iz'ubuyobe. Nta yindi nzira ijya mu ijuru uretse Kristo. Kandi irari ryabo rizabatera gushaka indamu kuri mwe, bababwiye amagambo y'amahimbano. Nimutere intambwe imwe, Imana itere 99, iyeze, tanga ituro, gira gutya, nudasenga gutya, nutajya mu butayu, nudakora amasengesho gutya, nudasengera muri iri dini, nudasenga ku munsi uyu n'uyu, nutambara gutya, nudasokoza gutya. Biriya ni amagambo y'amahimbano. Ariko iteka baciriweho uhereye kera ntirizatinda, no kurimbuka kwabo ntiguhunikira. Kuko ubwo Imana itababariye abamarayika bakoze icyaha, ahubwo ikabajugunya mu mworera, ikababohesha iminyururu y'umwijima ngo barindirwe gucirwaho iteka, kandi bwo itababariye ab'isi ya kera. Ni ukuvuga ngo ikigaragara ni uko ntabwo umuntu wiyobagiza, umuntu wanze ukuri, nta gukira afite. Twihute cyane tugere ku murongo wa 15. Ngo baretse inzira igororotse barayoba, bakurikiza inzira ya Balamu mwene Bewori, bakunze ibiguzi byo kurimbuka. Wakunze ibiguzi byo gukiranirwa. Abenshi ikibashishikaje, abo bahanuzi birirwa bahanura buri munsi, ubwo buhanuzi bw'imbere ya za kamera, bw'imbere ya za mikoro, ubwo buhamya bupfuye, izo nyigisho zose zimeze kuriya, ziriya filime zirimo gusohoka buri munsi, ziriya komedi zirimo zikina izina rya Yesu, zikina Imana, Bibiliya basuzuguza uko babonye. Nta kindi kibashishikaje, ni amaronko, ni amaramuko, barishakira indamu, barashaka amafaranga. Ariya magambo asize umunyu, turiya tuntu tumeze biriya bisirimba babyina, kuriya kwitara hejuru, kuriya kuvuga mu ndimi n'iki byose, ntuza ku mbuga nkoranyambaga, kuri YouTube, nta kindi ni udufaranga twa YouTube. Ntabwo ari ugushaka ko abantu